Ndabasuhuje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda, akaba hari amakuru hagiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda, bamwe mu baturage babangamiwe n'umwe mu baturanyi babo wagize urugo rwe ibagiro ry'ingurube. Naho polisi y'u Rwanda yatangaje ko yataye muri yombi abagabo batanu abo bakurikiranyweho gutema ijosi umuturage wo mu murenge wa Ngamba mu karere ka Kamonyi. Naho hanze y'u Rwanda, umunyapolitiki utavuga rumwe na leta ya Uganda Robert Kyagulanyi, uyu uhuzwi nka Bobi Wine, yatangaje ko ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagiye kumusura kirukanwa n'abasirikare. Naho igihugu cy'Ubushinwa cyamuritse gari ya moshi nshya yo mu bwoko bugezweho bukoresha rukuruzi, aho yitezweho kugendera ku muvuduko uruta uwa rusanzwe. Ikaze makuru ku buryo burambuye, amakuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola, ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma, tubahaye ikaze. Ku munsi w'ejo ku wa mbere tariki ya 18 Mutarama 2021, Perezida Paul Kagame yayoboye inama y'abaminisitiri, aho yafatiwemo ingamba nshya zo kurwanya icyorezo cya COVID-19 gikomeje gukaza umurego mu gihugu, aho umujyi wa Kigali wasubijwe muri guma mu rugo. Iyi nama yabaye hifashishijwe ikoranabuhanga, aho ahasigaye hose mu gihugu ukuyemo umujyi wa Kigali ingendo zibujijwe guhera saa 12 za nimugoroba kugeza saa 10 za mu gitondo, kandi amashuri azakomeza gukora hubahirizwa ingamba zo kwirinda COVID-19. Naho ku ngamba zubahirizwa mu mujyi wa Kigali, ingendo mu mujyi wa Kigali zirabujijwe, kuva mu ngo no gusurana birabujijwe, keretse ku mpamvu z'ingenzi nk'izerekeye ubuzima, guhaha ibiribwa, kujya kuri banki n'abakozi bagiye gutanga izo serivisi. Ingendo zose zigomba gutangirwa uruhushya na polisi y'u Rwanda. Urutonde rurambuye rwa serivisi z'ingenzi zizakomeza gukora rukazatangazwa na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Naye ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'izindi ntara no hagati y'umujyi wa Kigali n'uturere dutandukanye zirabujijwe, keretse ku mpamvu serivisi z'ingenzi cyangwa ubukerarugendo, aho ba mukerarugendo bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19. Ingendo mu modoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zirabujijwe. Icyakora gutwara ibiribwa n'ibicuruzwa by'ingenzi bizakomeza, naho moto n'amagare nabyo ntibyemerewe gutwara abagenzi, ariko bishobora kwifashishwa mu gutwara imizigo. Naho abakozi bose yaba aba leta n'abikorera bazakorera mu ngo bifashishije ikoranabuhanga, kereka batanga serivisi z'ingenzi zibasaba kujya aho basanzwe bakorera. Naho ku bijyanye n'ibikorwa by'ubucuruzi birafunze, kereka abagemura ibicuruzwa by'ingenzi kimwe n'abacuruza ibiribwa, imiti, aho ni za farumasi, ibikoresho by'isuku, ibikomoka kuri peteroli n'ibindi bikoresho by'ibanze, ariko bagakoresha abakozi batarenze 30% by'abakozi bose. Ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifunga saa 12 za nimugoroba. Naho ku bijyanye na restaurant na cafe, zizajya zitanga gusa serivisi zo kugeza ku bantu ibyo bakeneye batahana ari byo bizwi nka takeaway. Naho amashuri yose harimo na za kaminuza mu mujyi wa Kigali yaba ya leta n'ayigenga arafunze, aho bishoboka kwiga hifashishijwe ikoranabuhanga bizakomeza kandi bigomba kongerwamo imbaraga. Ku bijyanye n'insengero zo zirafunze, naho ikibuga mpuzamahanga cya Kigali kizakomeza gukora, abagenzi bose baza mu Rwanda bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19 amasaha 120 mbere y'uko bahaguruka, ndetse abagenzi bava mu Rwanda nabo bagomba kubanza kwipimisha COVID-19. Naho hoteli zakira abaturutse mu mahanga by'igihe gito zizakomeza gukora hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19, ndetse urutonde rw'izo hoteli ruzatangazwa n'urwego rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB. Naho ibikorwa by'ubukerarugendo byo bizakomeza hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19, ndetse muri ibyo bikorwa harimo amahoteli, abashinzwe kuyobora ba mukerarugendo na serivisi zo gutwara ba mukerarugendo. Aha ba mukerarugendo n'ababafasha bagomba kumenyesha RDB gahunda y'ingendo zabo. Naho hoteli zemerewe kwakira gusa inama za ngombwa zibanje ariko kubiherwa uruhushya rwanditswe na RDB. Naho ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi byo bizakomeza mu rwego rwo gukomeza gutunganya igihembwe cy'ihinga,
gusa ibyo bizakorwa hubahirizwa ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Imihango yo gushyingura nayo ntigomba kurenza abantu bagera kuri 15, ndetse imyanzuro yose muri rusange izifashishwa mu minsi igera kuri 15. Mu yandi makuru, mu mujyi wa Kigali, bamwe mu babyukiye mu kigo gitegerwamo imodoka cya Nyabugogo aho berekezaga mu ntara zitandukanye, Polisi y'u Rwanda ku bufatanye n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali batangiye kubafasha kubona imodoka zibageza aho berekeza. Inkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha. Mu yandi makuru agezweho hano kuri BTN TV, ku kiraro cya Nyabugogo aho gihuza akarere ka Nyarugenge n'akarere ka Gasabo, umwe mu bagenzi baravuga ko batewe impungenge n'ubuzima bwabo ngo ni nyuma y'uko bangiwe kunyura mu nzira zisanzwe bakaba bari kunyura mu mugezi wa Nyabugogo. Janvier Kamanzi Semigabo yari ahatubereye. Na abantu bari kwambuka bitewe n'uko imihanda yose bayifunze, natwe byatuyobeye pe, cyari igihe cyo kwitegura akajya mu ntara none babafunze. Ari gushaka ari inzira zo gucamo kugira ngo bajye mu ngo zabo, abandi bajye mu ntara. Hanjye hariho ndabona bikabije, ariko nk'umuntu nyine bari warabyumvise yakagombye kuba ari abantu yageze yabaretse umunsi wose bakabanza bakagera mu ngo zabo. Abana aho bya benshi byabayeho bibatunguye. Batubuze aho tunyura twagerageza umva re ibi ngibi, ahubwo ni nk'abashoboye gutanga ibibazo mu dutangira ibibazo ubu twagushishanya. Icyifuzo ni uko bareka tukanyuraho inzira zizi, naho kuza kunyura ahangaha se muri iki gishanga muri iyi nshayo urabona ubu ari ubuzima tubakura. Kandi noneho aba bantu bangana bati n'ubundi tugomba kuhambirira magana abiri naniye witeka yanyambukishe bamete umugongo na nganzwezi tugomba kushima twabanje kwikuruza tumanuka twikuruza nanze desa tuvuganire nyine no reba abantu bose buze hariya mu nzira. Cyifuzo nuko bareka abantu bagataha wende ejo bakaba aribwo bazabatangira bakanyura hano duhagaritse turimo turafata hano mu gishanga y'ubuvuke mahugu kuko abantu barimo kugenda batembamo abakecuru n'abantu bakuze bose bagateguza uyu munsi ukazatangira ejo. Wenda icyifuzo ni uko bareka hano bakanyura muri iya mihanda mizima babacisha umunara n'amazi. Umukecuru bari gutanga amafaranga bakamwambutsa bakamuheka mu mugongo magana abiri. Icyifuzo nyine twatanga nibareke nibafate wenda umuhanda umwe bavuge bati hano hari imihanda ibiri, kati umuhanda umwe ni w'abantu bari kuva mu rugo bari kuza guhaha, undi ni w'abantu bari kuva mu isoko baranyura mu bataha. Nyine njyewe ndi kwifuza yuko baduha inzira noneho ubundi bwo tukazajya tubona aho dutambuka, noneho ubundi bwo kugira ngo abagenzi batazajya bagwamo hariya mu mazi, kandi urabona hariya ni mu mazi, baduhaye inzira abagenzi bakajya babona ahantu batambuka. Iyi nkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha. Ukuyemo umujyi wa Kigali mu gihe ikindi cyiciro cy'abanyeshuri bari basigaye batarasubira ku mashuri cyatangiye ku munsi w'ejo ku wa mbere tariki ya 8 Mutarama 2021, bamwe mu babyeyi barerera mu karere ka Ruhango bishimiye ko abana babo bakiri bato bavuye mu rugo uko uburere bwabo bwari bwatangiye kwangirika. Gusa hamwe mu mashuri hagiye hagaragara ubucucike kuko bimwe mu bigo byatangiranye umubare urenze ubushobozi bafite. Mahoro Samson atubwira byinshi kuri iyi nkuru. Hashize amezi agera kuri abiri mu Rwanda amashuri yongeye gufungura imiryango maze bimwe mu byiciro by'abanyeshuri byongera gusubira ku ishuri. Hari hashize amezi asaga 10 abanyeshuri bo mu mashuri y'incuke ndetse n'abanyeshuri bo mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza bari mu ngo. Ni nyuma y'amashuri yari yarafunzwe mu kwezi kwa Werurwe mu mwaka w'2020 kubera icyorezo cya COVID-19. Kuri uyu wa 18 Mutarama nibwo amashuri y'incuke ndetse n'icyiciro cya mbere cy'amashuri abanza hirya no hino mu ntara yongeye gutangira. Ababyeyi bo mu karere ka Ruhango baganiriye na BTN TV badutangarijwe ko bashimishijwe no kuba abana babo bongeye gusubira ku mashuri, dore ko ngo igihe bari bamaze mu rugo cyari kirekire yewe ngo byari bitangiye no kubangamira uburere bwabo. Biradushimishije, biratumeje kuba abana bacu bongeye gusubira ku mashuri nyuma y'igihe kirekire bari bari mu rugo. Wabonaga abana bahagararanye ubundi abana bataraza ku ishuri byari ikibazo gikomeye cyane. Rero kugira ngo ubashe kumanaginga aba bana wasize mu rugo
abari batoya abandi bakuru babo bagiye ku ishuri kiba ari ikibazo gikomeye cyane kandi abantu benshi ntabwo bose bagira abakozi mu ngo biradushimishije cyane yuko abana bongeye batangiye urabona n'indero yabo bana igiye gukomeza kwiyongera umwe mu barimu bigisha kuri groupe scolaire ya DPR Ruhango yabwiye BTN TV ko ngo bitoroshye ngo ku bana bato bo kubahiriza amabwiriza kwirinda icyorezo cya COVID-19 ariko ngo nk'abarimu bafite inshingano zo kuba hafi ndetse no kubatoza ibi baha icyizere ko bazagenda babyumva buhoro buhoro muri iki gihe ntago byoroshye cyane cyane nko kuri bano bana batoya batangiye muri iki gihe abakuru bo bari bamaze kubimenyera agapfukamunwa barakambara neza ariko abana batoya nabo baje mu gitondo twabikoze twabahaye amabwiriza ndetse baza bambaye n'agapfukamunwa bose urabona ko bari kugenda babyubahiriza nuko ari abana batoya ariko uko tugenda tubatoza bazagenda babimenye akomeza avuga ko ngo nuko bari bamwe mu barimu babangamirwa no kuba bigisha bambaye agapfukamunwa ngo bagomba kubigira umuco kubera ko icyorezo cya COVID-19 kitoroshye ntago byoroshye kwigisha umuntu yambaye agapfukamunwa kubera ko haba hazamo icyokere ariko umuntu agenda amenyera kuko hazamo n'amasaha y'ikiruhuko umuntu agerageza mu gihe cyo kuba umuntu atari kuvuga akaba arimo aruhuka agana na BTN TV mu muyobozi wa groupe scolaire ya DPR Ruhango yatubwiye ko ngitangira ry'amashuri muri rusange ryagenze neza ngo uretse mu mwaka wa mbere hagaragara umubare munini w'abanyeshuri ibyo avuga ko ngo biterwa no kubira ishuri ari ishuri rukumbi yahawe uburenganzira bwo kwakira abana bo mu mwaka wa mbere muri aka gace ngo kuba kuri iri shuri hagaragara ibibazo by'ubucucike bukabije ngo ntibibahangayikishije cyane kuko ngo bahagane n'inzego z'ubuyobozi kandi ngo bizeye mu minsi mike bizakemura rimeze neza ariko ikibazo kidasanzwe cyabaye ni umubare w'abana benshi bari kuza gutangira mu mwaka wa mbere ariko mu yindi myaka nta kibazo kirimo abana babaye benshi ni ukubera yuko ikigo cyacu nicyo cyabashe kubakirwa amashuri hari abana bari basanzwe bahiga hari abo twakiriye batangiye hari n'abari gutangira mu kwa cyenda ntibatangira hanyuma hari n'abujuje igihe cyo gutangira muri uyu mwaka wa 2021 abo bose bikusanyirije hamwe umubare uba munini urahari usibye ibyumba bibiri twubakiwe na leta guverinoma y'u rwanda byuzuye ariko bitarabona intebe kandi batwizezaga ko muri iki cyumweru nazo ziraba zabonetse kuko amaguru yazo ibice bimwe batangiye kubigeza hano bagiye kuza kuziteranyiriza hano hanyuma abana bicare aho bitari bukunde ubuyobozi bwatubwiye ko dutanga raporo hanyuma bakaza bagadufasha gukemura icyo kibazo kuburyo nta mwana uri bugira ikibazo akomeza avuga ko ngo agace iri shuri riherereyemo rigakunda kubura amazi ngo ndetse n'ibiciro by'amazi byiyongereye cyane ibyo ahera asaba leta gukorera ubuvugizi ibigo by'amashuri maze igiciro cy'amazi kuri metero kibe kikaba cyagabanywa indi mbogamizi dufite ni ikibazo cy'amazi ikibazo cy'amazi ibiciro byayo biri hejuru ikindi cyane muri iki gice cyangurikiza amazi akunda kubura iyo tutayafite mu bigega yashizemo no kuri nayo basaka yashize biba ikibazo gikomeye kuko bisaba gushyira amafaranga tukajya kuyagura ubwo BTN TV kandi yageraga kuri groupe scolaire Ruhango Catholique yasanze umubare munini w'abanyeshuri ahagaragara naho ubucucike butoroshye ibyahamijwe n'umuyobozi w'iri shuri hari nuko hari abana n'ubuzima bagifite imyumvire yo hasi si benshi ariko n'umwe ni nka babiri ku ijana uburyo abo bana ni umusanga ari ukuba buti buri kanya ambara neza agapfukamunwa n'imbogamizi hari nanone wenda ishobora kuba igize ijyana n'umubare munini w'abanyeshuri dufite mu kigo tuvuye mu ntara y'amajyepfo reka tugaruke hano mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda aho bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Rwabitanga bangamiwe n'umwe mu baturanyi babo ngo wagize urugo rwe ibagiro ry'ingurube bakaba basaba inzego bireba kubafasha gukemura iki kibazo ngo cyane cyane ko kimaze n'igihe kinini Reminga Nziza yavuganye n'aba baturage nyine ndi umuturanyi w'ahantu kugira mu masaha sita z'ijoro cyangwa saa tanu kumva biri guhirita ibyo bigurube niba ari ingurube niba ari ibiki noneho baba bakoze umukwabo wo kuzitwika niba ari ibijanja umudugudu wose ugatamwa n'umunuko ubusanga hanuka cyane biteye ubwoba numva ngewe ntacyo nigeze mbibaza kuko ndi umwimukira ntabwo naza nsanga ibintu ngo nzere njye ugiye kubivuga abayobozi bahari nta muyobozi nigeze mbasha kubibwira nyine mbibona gutyo mba mbona abantu bose bikandagira ujya kuvuka ngo birahirita joro bisa nk'ibishira mu mwuka
nanu kibaza niba ari inka se nk'abazi bagira hariya kuje sasa z'ijoro biba bihirita birahirita kuryo bishobora kumara nk'iminota 30 cyangwa isaha yose nyine bakibibaga murasaba iki none nk'abaturage batuye muri uyu mudugudu twe turasaba ko baturike muri icyo kibazo niba ari inka zihabagirwa ibyo byose leta yashyizeho amabagiro akajya bazibagira ku mabagiro kandi ntizera ko nta busho rikorera mu rugo zifite aho zagenewe ibyo byabo byose bakabitunganyiriza aho mu magusheri ntibakatubuza umutekano wo kwiryamira cyangwa n'ibintu uwo munuko bakawudukiza none si icyo gihe babivuga byabikoze hiki ko buri munsi bahora babibaga nasi ubwo nitwe twishimiye uwo munuko ntawamenya kuba mubivuga bikaguma cyangwa byanaba ntibikemuke uwo munuko kagumaho nyine urumva iyo umuntu afite ikibazo mu mudugudu uwo muyobozi akabimenya ntagire icyo abikoraho nawe uri umuntu mukuru uhita wibaza ikibyihishe inyuma arakoze mugenzi wacu Remy Ngabonziza. Polisi y'u Rwanda yatangaje ko yataye muri yombi abagabo batanu aho bakurikiranyweho gutema ijosi umuturage wo mu mudugudu wa Kabogogo akagari ka Marembo n'umurenge wa Ngamba mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Amakuru avuga ko uyu muturage witwa Uwineza Etienne yatemwe ijosi n'amaboko mu ijoro ryo ku itariki ya 8 ishyira ku itariki ya 9 Mutarama 2021. Bivugwa kandi ko abantu baje mu masaha y'ijoro bagahamagara uyu mugabo wari uryamye hiwe mu rugo nuko arasohoka agiye kubareba bahita bamutwara ubwo. Iryo joro ryose ntabwo ababana nawe ndetse n'abaturanyi bigeze bamenya akanunu ke kugeza ubwo yabonetse ahagana saa yine z'umunsi ukurikiyeho aho yari yatemaguwe ijosi n'amaboko yose. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ngamba Twagira Umukiza Jean de Dieu yavuze ko icya mbere babajwe no kuba umuryango utaramenye ko umuntu bamujyanye aho bwarinze bucya. Aba bafashwe bose bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Remera Rukoma mu gihe iperereza ririmo gukorwa n'urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB. Mu yandi makuru avugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, Minisiteri y'Ubuzima yaraye itangaje ko abantu bane bishwe n'icyorezo cya COVID-19. Ibi byatumye umubare w'abimaze guhitana mu Rwanda ugera ku 146 naho abayanduye bo biyongereho 227 aho ni masaha 28 gusa. Itangazo rya Minisante ry'ejo kuwa 18 Mutarama 2021 ryerekana ko habitabye Imana ari abagabo bane barimo w'imyaka 79 wo mu karere ka Huye n'abandi bafite imyaka 78, 61 ndetse na 33 bo mu mujyi wa Kigali. Kuri uyu wa mbere kandi ubwo ni ku munsi w'ejo habonetse abarwayi 227 mu gihe abarwayi bagera kuri 49 aribo bayikize mu masaha 28. Abarwayi bashya bakuye mu bice bitandukanye aho mu mujyi wa Kigali hakuye 139, Kirehe 20, Huye 11, Gatsibo 9, Gicumbi 8, Rulindo 7, Musanze 7, Gisagara 5, Nyanza 5, Rubavu 4, Ruhango 3, Nyamasheke 3, Nyamagabe 2, ni mu gihe mu karere ka Muhanga, Kamonyi, Karongi na Kayonza aho hose hagaragaye umurwayi umwe umwe wanduye COVID-19. Kuri ubu mu Rwanda hamaze gufatwa ibipimo bya coronavirus bigera ku 799 n'ibipimo 817, hakaba harasanzwemo abantu bagera ku 11,259 banduye iki cyorezo. Muri bo 2,412 barakize kuri ubu nta bwandu bagifite, ni mu gihe abagera ku 371 bakiri kwitabwaho naho abagera ku 446 COVID-19 yarabahitanye. Dukomeze twirinde COVID-19. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uhangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze ubihayire muri Iturize Ubeho Shop. Iryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na
RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafiritiri eshatu z'amazi. Dusanga umujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Hi Sam, how can I help you? Dr. Sam. Want this like a decent by you? Here you are. I want this business to get finished soon. Thank you, Director. As soon as possible. Babji, abana bafite ubumuga n'abana nk'abandi mubiteho, kuko bafite ubushobozi bwo kuvamo abagabo n'abagore bafite imiryango yabo akamaro n'igihugu muri rusange. Nimubafashe kugera ku ndoto zabo, kuko bashoboye kwiga no gukora imirimo itandukanye. Mwibuke ko iyo umwana abona umubyeyi amwitayeho ahabwa agaciro mu muryango n'aho atuye, bimwongerera imbaraga. Niba umwana wawe avukanye ubumuga cyangwa bukaza akiri muto, ihutire kumujyana kwa muganga kuko byamwongerera amahirwe yo kuvurwa agakira. Kandi muzirikane ko Imana yabahaye uwo mwana ngo azababere umugisha. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Ikoranabuhanga ryoroheje ubuzima. Urugero rwiza ni Ogenius Priority Limited. Yadushyiriyeho Ogenius Panda, urubuga twihuguriraho mu masomo nka chemistry, biology, physics, mathematics ndetse n'andi masomo atandukanye. Icyiza cy'uru rubuga usangaho note, imyitozo myinshi yibanda ku byo wiga, laboratoire zifashisha ikoranabuhanga, kandi ugahuriraho n'abarimu b'abahanga baguha umwanya n'ibisobanuro by'inyongera ku masomo yawe. Umwarimu nawe bikamworohereza mu kwigisha no gutanga imyitozo. Banyeshuri rero bari mu bigo by'amashuri, nimuyoba ku rubuga Ogenius Panda mwiyungura ubumenyi bitabagoye. Wifashishije mudasobwa cyangwa smartphone, jya ku rubuga www.opanda.xyz. Dutanga umwirondoro n'amakuru ajyanye n'ibyo wiga ukoresha urubuga nta nkomyi. Ubu butumwa mubugejejweho na Ogenius Priority Limited ku bufatanye na Mastercard Foundation. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda. Na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Uganda. Umunyapolitike utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda, Robert Kyagulanyi uyuzwi nka Bobi Wine, yatangaje ko ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagiye kumusura akirukanwa n'abasirikare. Uhera kuwa kane ushize tariki ya 14 Mutarama 2021, ubwo muri Uganda habaga amatora ya perezida, urugo rwa Bobi Wine rwagoswe n'abasirikare mu rwego rwo kwirinda ko ajya guhura n'abayoboke be ngo bamagane ibyavuye mu matora. Amatora yatsinzwe na perezida Yoweri Kaguta Museveni umaze imyaka igera kuri 35 ku butegetsi. Naho Bobi Wine abinyujije kuri Twitter yavuze ko ambasaderi Natalie Brown yagiye kumusura akirukanwa n'abasirikare, aho yagize ati: kuri iki gicamunsi ubwo hari ku itariki ya 18 Mutarama ku munsi w'ejo, ambasaderi wa Amerika muri Uganda yagerageje kuza kunsura ariko asubizwayo n'abasirikare ageze ku marembo.
BBC yatangaje ko ambasaderi Brown kugeza ubu ntacyo yigeze atangaza kuri iki kibazo. Ejo kandi kuwa mbere Amerika yasabye ko hakorwa iperereza ku bibazo byaba byaravuzwe mu matora y'iki gihugu cya Uganda. Hari hashize iminsi ambasade ya Amerika nayo ivuze ko itazohereza indorerezi mu matora ya Uganda kuko ngo nta burenganzira yabiherewe na komisiyo y'amatora. Perezida Yoweri Kaguta Museveni aherutse kuvuga ko Bobi Wine akorana n'abanyamahanga ngo bagamije guteza ibibazo igihugu cya Uganda nubwo yirinze kuvuga abaribo. Mu yandi makuru havugwa hanze y'u Rwanda, Ubushinwa bwamuritse gari ya moshi nshya yo mu bwoko bugezweho bukoresha rukuruzi, aho yitezweho kugendera ku muvuduko urutu izari zisanzwe kuko uzabugera kuri kilometero 620 ku isaha. Iyi gari ya moshi yo kwerekana uko izindi zizaba ziteye yamuritswe tariki ya 13 Mutarama uyu mwaka, imurikirwa mu mujyi wa Chengdu mu ntara ya Sichuan. Iyi ifite metero 21 z'uburebure. Gusa abashakashatsi bavuze ko izo gari ya moshi nizikorwa zizaba zifite uburebure bwa metero 165. Profeseri He Chuan wigisha muri kaminuza ya Southwest Jiaotong yabwiye itangazamakuru ko iyo gari ya moshi izaba yatangiye kujya hanze hagati y'imyaka 3 ndetse n'imyaka 10 iri imbere. Ubushinwa nicyo gihugu cya mbere ku isi gifite imihanda miremire ya gari ya moshi zigezweho ndetse zihuta kuko ingana na kilometero 37,000. Umwaka ushize wa 2020 Ubushinwa bwamuritse umuhanda mushya wa gari ya moshi wa kilometero 174 uhuza Beijing n'umujyi wa Zhangjiakou, umwe mwizaberamo imikino ya Olympique yo mu bukonje mu mwaka 2022, ndetse byatumye urugendo hagati y'iyo mijyi yombi ruba iminota igera kuri 47 mu gihe mbere byatwaraga amasaha n'amasaha. Mu yandi makuru, mu gihe habura umunsi umwe ngo Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump asoze manda ye, umugore we Melania Trump yavuze ijambo rye rya nyuma asezera ku Banyamerika. Umashuro yashyize kuri Twitter kuri uyu munsi kuwa 19 Mutarama 2021 yavuze ko atewe ishema n'igihe yari amaze ari umugore wa Perezida wa Amerika. Yagize ati "Banyamerika bagenzi banjye, byari by'agaciro gakomeye mu buzima bwanjye gukora inshingano z'umugore wa Perezida." Ati "Natewe imbaraga n'Abanyamerika bo hirya no hino mu gihugu cyacu." Yakomeje ashimira abaganga bagaragaje umuhate mu guhashya icyorezo cya COVID-19 cyugarije Amerika. Aho yagize ati "Ndashimira abaforomo, abaganga, abakora mu nzego z'ubuzima n'abatwara imodoka bari gukora cyane ngo barokore ubuzima bw'abantu." Ati "Nifatanije mu kababaro n'imiryango yabuze ababo bitewe n'icyorezo cya COVID-19. Ati "Buri buzima bwose bufite agaciro." Melania Trump kandi yashimye inzego z'umutekano za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, anasaba abaturage bose b'iki gihugu kugira ukwihangana mu byo bakora byose kandi buri gihe bakazirikana ko nta na rimwe imvururu zizigera ziba igisubizo cyangwa ngo zibonerwe impamvu. Melania Trump aritegura kuva muri White House no guhagarika izindi nshingano zose zajyanaga n'uko ari umugore wa Perezida, nyuma y'uko umugabo we hananiwe kwegukana manda ya kabiri nyuma yo guhigirwa na Joe Biden. Biteganyijwe ku muhango w'irahira rya Joe Biden uzaba ku munsi w'ejo kuwa 20/2021, nubwo Donald Trump yatangaje ko atazitabira uyu muhango. Naho ku bijyanye n'imibare yamaze kwandura icyorezo cya COVID-19, ubwo twinjiraga mu makuru, 96,073 n'abantu 719 bose banduye COVID-19, muri bo kandi abarenga 2,051,000 n'abantu 377 abo bose COVID-19 arabahitanye, naho abagera kuri 68,443,000 n'abantu 148,000 abo bose bakize COVID-19. Ingamba rero zirakomeje mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Nyabuneka abanyarwanda, abatuye isi muri rusange,
turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho cyane cyane gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune kwambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntawe ari nge wandura cyangwa nkanduza abandi icyorezo cya COVID-19 aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru cimira Jeff Niyonzima uri ku buhanga bw'ibyuma indi gahunda y'amakuru ni ku isaha ya 12 z'umugoroba ndetse ku isaha ya 3 z'umugoroba hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola mukomeze mugira ibihe byiza.